ni Transit Line TV ikaze ku kiganiro cyacu ikaze kureba udukurikiye uyu munsi ndishimye kubera ko muziki nyarwanda maze gutera imbere niba umuhanzi nka Bruce Melody ashobora gusinya contract runaka abari ikintu cyiza uyu munsi turi kumwe reka tuganire twereke uyu munsi aho bimaze kugera Mamen Phil in the house bro wakoze indirimbo nziza man wakoze indirimbo nziza mata wayibonye ako nayo na mata wakoze indirimbo nziza bro so Bruce wasinye contract navuga ngo ni contract nziza ni contract ifite ikivuze mu muziki nyarwanda reka dutangire aha ngaho urugendo rwawe hari icyo buvuze urugendo rwawe hari uko warusobanura wasobanura gute urugendo rwawe bro urugendo rwanjye ni urugendo rw'umuhanzi wari wese nyine habamo inzitizi hakabamo ibyiza byinshi ariko kugeza ubu ngubu birajya hejuru ntibisubira hasi abantu benshi barabizi intangira umuziki abakurikiranaga hafi naho bigeze ubu baba bahareba rero urugendo rwanjye ntirwari rworoshye ariko nanone hari abo nzi bahura n'ibigoye biruta ibyo nanyuzemo nta gitangaza rero kirimo kuba narabashije kugenda kugira ibyo nyuramo hanyuma nkanashimira Imana kuba ingejeje aha ngaha aya magingo urakoze cyane ibintu umuntu akora cyangwa se ibintu agenda ahura nabyo hari bimuca intege hari ibyo yihanganira agatera imbere babandi bamucaga intege bakabona atera imbere ndagira ngo nkubaze uyu munsi hari abagukurikira hari abagukunda hari abakunda ibihangano byawe hari abifuza kumera nka Bruce hari abifuza kurengaho Bruce ari uyu munsi bagomba kwibuka iki muri kariyeri zabo cyangwa se mu rugendo rwabo ni ibintu bibiri icya mbere ni ugukunda akazi icya kabiri ni discipline nta nubwo ari muri musique gusa no muri buri secteur iyo ari yo yose umuntu yajyamo ikinyabupfura no gukunda umurimo ni ibintu by'ingenzi cyane uri umwe mu bahanzi navuga ngo bafashe umwanya batekereza ku bandi bahanzi bakiri hasi ubwo ndavuga Juno Kizigenza ndavuga Kenny Sol ndagira ngo umbwire ikintu cyatumye ubona ko aba bana bakeneye ubufasha kugira ngo nawe bakomeze bakure kandi nawe ukiri umuhanzi ugikora umuziki bro nakoze umuziki bigoranye ntafite umuntu ushobora kumfasha wenda tuvuye no mu buryo bw'amafaranga byibura ntanagira uwo nakwita nka mukuru wanjye nzegera nkamubaza ngo wowe wabiciyemo gute ngo byoroye gufata bano bahanzi bagenzi banjye si ukuvuga ngo ni amafaranga cyangwa se ni ubushobozi gusa ahubwo byibura no kubagira inama nkabereka ibi babicamo bate se ibyo nabashije kunyuramo nubwo buri munsi havuka ibishyashya ariko byibura nkabagira inama nkurikije uko industry bimeze urakoze cyane dusinye contract na Kigali Arena ni residence yawe uyu munsi ushobora kurara aha ushobora kuhirirwa ushobora kuhakorera igitaramo ushobora kuhakorera ibyo ushaka ibi bisobanuye iki kuri Bruce Melody bisobanuye iki kuri industry yacu bisobanuye iki ku bahanzi bacu nibyo navugaga ubundi inyuma gatoya umuziki umaze gukura umaze kugira ishusho aho wenda bikorera ku giti cyabo cyangwa se n'inzego za leta zishobora gutekereza ku muhanzi bivuze byinshi uretse no kuri njye kuri industry muri rusange nta nubwo ari ikintu kibaye mu Rwanda ku nshuro ya mbere gusa nibaza ko no muri Afurika atari henshi byabaye cyangwa nta naho kuko ntabwo ndabyumva ni ikintu kinini kinini cyane kandi inyubako zingana na Kigali Arena muri Afurika turazizi umubare rero ni ikintu kinini cyane kuba Bruce Melody mu rugo ari kuri Arena kugeza amagingo aya murabizi ko hano habera imyidagaduro kandi nanjye nkora imyidagaduro ubufatanye bwanjye na Kigali Arena ni ikintu kinini kuri njye nk'umuhanzi ariko ni n'ikintu kinini kuri industry yacu urakoze cyane n'amasezerano ameze gute ntabwo nayajyamo cyane ariko nanone hari incamake wenda ushobora guha abanyarwanda abakunda ibihangano byawe cyangwa buri wese wumva ko umuziki nyarwanda uri kujya kuzamuka ni contract imeze gute ni contract yo gukorana nk'uko twabisobanuye kare ho gatoya ni imikoranire igamije gufatikanya bantezemo kubaha umusaruro ku rwego ruri international nanjye hakaba hari ibyo bangomba amasezerano wenda sinavuga igihe azagarukira ariko ni amasezerano meza ku muntu nkanjye meza cyane urakoze cyane uyu munsi umuziki utera imbere cyangwa hari ibyo dukwiye kongera gukora kugira ngo dukomeze dutere imbere ubibona gute kuri experience yawe biracyahari byinshi ni ahantu turagera turacyafite akazi kenshi it's fine bro it's okay go on komeza nari b'imana naho ubundi rero That's this one. Okay, let me just check this one. All right. Because I'm fasting now. Really? Thank you. Cheers. Okay. Hari none impumuro akoze ku miftari yanjye. Eh, nafunze. Imana ishimwe ko mbonye iftari yanjye. Mama turi gukorera interview mu biryo nuko turi mu rugo. Nakoze cyane. Nari ndi kuvuga rero ko hakiri byinshi byo gukora. Turacyafite akazi kenshi.
ariko nizeye ko tuzagashobora uko bigenda bikura uyu munsi arazi ejo azazi ibindi n'ibindi Bruce Melody ageze kuri ibi umuntu runaka ejo nawe azagera ku bindi rero biracyari byinshi byo gukora gusa ntitwananirwa no gushima ibyo tugezeho icyo wifuza kubona muri talent cyacha ziri kuza turi no kugana ku musozo kugira ngo umwimerere umwihariko umwimerere banza atari byo nashaka kuvuga umwihariko kuba uri wowe ubasha gukora ibintu byawe nkawe bitandukanye no kuvuga ngo ntuzasheshure ntuzagere gute oya personalite yawe niba ushaka wari ukushaka gutwara ijwi kora wowe wowe wanyawe ube wowe kuba wowe gusa numva ngiye byaba bimpagije kuko umwihariko no mu gucuruza biroroha gucuruza neza kurusha abatafite umwihariko mu ndirimbo yawe badon bado haraho uvuga ngo nakoze imiziki ndacyayikora kandi nzakomeza nyikore bivuze icyo ku rugendo rwa Bruce nta bivuze icyo nyine nubwo ngo muziki nawo banemeho abavandimwe mu gihe nari nabuze ababyeyi naboboneyemo ababyeyi nawo ubonyemo amafaranga nawo ugiriyemo ibibazo n'ibyago nk'utundi tuzi twose ariko by'umwihariko nawo ubonyemo abantu ntabwo ikintu cyampaye abantu nshobora kureka kugikora kereka igenza abantu agifite ubushobozi bwo kuwukora uyu munsi kuri wowe usobanuye iki mu rugendo rwawe ni iki wishimira ni umunsi ukomeye ni ubwa mbere nasinye kontra nini kurusha izindi zose nasinye uyu muvumbyi se ni ubwa mbere nasinye contract nini iruta izindi nasinye ni umunsi w'amateka rero ntabwo ari umunsi nshobora kuzibagira iyi nzu turimo ni inzu ifite icyo usobanuye ku Rwanda ni inzu ifite icyo usobanuye ku rubyiruko ni iki washimira government ni iki washimira guverinoma y'u Rwanda ni iki wanasaba guverinoma y'u Rwanda icyo nayisaba ni umutekano nk'uko isanzwe utanga hanyuma ibikorwa remezo igerageza kubikora ngenda ashima hanyuma natwe tuzakoresha neza ibyo leta iba yadutekerereje wakoze cyane kuba mu mwanya wawe cheers wakoze cyane bamwita Bruce Melody akaba uyu munsi navuga ko asinye contract nini residence ye ni Kigali Arena ubwo nuvuga Kigali Arena uri kumwe na Bruce Melody bivuze ngo hari ibitaramo tugomba kubona hari ibikorwa tugomba kubona ibi byose ni ibikwereka ko umuziki nyarwanda uri kugenda uzamuka umunsi ku wundi icyo nkwifuriza rero nta kindi ni uko dukomeza gushyigikira natwe twarangiza tugashyira hamwe kugira ngo dukomeze tuzamuke Bruce uyu munsi asinye contract nziza ejo n'ejo bundi n'undi muhanzi wacu ibi byose rero ni ukugira ngo twese tuzamuke kama kama my name is Lucky the Transit Line TV kora subscribe kuri channel yacu ya YouTube ukoresha Instagram ushobora gukanda follow and then let me tell you Sign up. Ciao, ciao.